Perezida, felicitations mbere na mbere mutwaye igikombe cya shampiyona y'u Rwanda Azam Rwanda Premier League 2019 n'umwaka wabagendekeye gute kuri mwe? Murakoze. Umwaka wari ukomeye kuko twaje kwibuka nyuma ko igikombe tugomba kugitwara bisa naho dukererewe. Ariko dushyize hamwe twese abafana, abakinnyi, staff no musaruro mubonye. Ariko Perezida, faza yarangiye mutsinzwe match enye, ntabwo mwebwe icyizere kigeze gitakara ngo mwumve ko bitagishoboka. Erega na sezo y'umwaka wundi ushize faza twarushaga APR manota ngira ngo hafi arindwi iducaho. Bivuga ngo rero twebwe kuba yari turi imbere ariya manota, tukaba dushyize hamwe tukarangiza turi aba mbere nuko habaye imbaraga zikomeye. Hari amagambo menshi yavuzwe Perezida Muvunyi ntajya atwara igikombe muri Rayon Sports, hari akagozi karacitse, hari impinduka zibaye. Imyaka ijana se icyo gikombe cyatwawe nande? Ngira ngo kuvuga ko ntatwara ibikombe n'ubundi sigiye ukina si staff technique haba harimo benshi, ariko ikibaho ni uko buri gihe nza muri Rayon Sports harimo ibibazo, ubwo rero bigasa naho dutangira bushyashya. Ubu ikipe aho igeze abazankurikira bazaba bafite base, bazaba bafite fondasiyo, bivuga ngo ibikombe byakomeza. Niyo mpamvu tuza buri gihe hari ibibazo. Igikombe cya shampiyona kirabonetse, muragitwaye muri iki cyumweru, haratangira igikombe cy'amahoro kizasozwa ku munsi ukomeye mu Rwanda. Hari icyizere cy'uko nacyo mwakegukana, n'intego zanyu? Ngira ngo ikipe dufite ubu ngubu ni ikipe ishyize hamwe, bivuga ngo abagiye bagenda ababasimbuye ubu noneho bamaze kumenyerana, bivuga ko n'igikombe cy'amahoro byashoboka dukomeje uko twari dushyize hamwe. Ese ubundi Ange, nk'umukinnyi mukuru muri Rayon Sports, urabona ari iki kintu ari iki kibatije imbaraga zo gutwara iki gikombe? Icya mbere ni ukwishyira hamwe nk'abakinnyi tugatahiriza umugozi umwe, kuko wabonaga ko twari twatangiye kurushwa na ekipe yari turi imbere amanota menshi. Twagiye inama tugiye gutangira retour, turavuga ko nta match tugomba gutakaza. Niyo mpamvu rero mwabonye twitwaye neza, nkaba nashimira n'abayobozi cyane cyane n'abafana kuko batubaye hafi, babonye match zose twajyaga dukina babaga buzuye ku bibuga, kandi nizo mbaraga tuba dufite. Urumwe mu badefenseri bi hano mu Rwanda, ino sezo n'uhe mwataka wakugoye mwahuye ukavuga uti ngo yarambyimbye? Navuga wenda kuba twari kuri match ya Muhanga, wabona ka uramukinnyi witwa Yannick ni umwataka mwiza, wabona niyo shampiyona ya mbere akinnye, bitewe n'ukuntu yitwaye muri shampiyona niwe mukinnyi navuga ko wari umeze neza muri shampiyona. So Ange, urakoze cyane. Murakoze cyane. Kontra yawe yarangiye, uraza kongera muri Rayon Sports cyangwa hari andi makipe atangiye kuganira? Kontra yanjye yarangiye na ekipe turavugana ubu ngubu, ndacyari umukinnyi wa Rayon Sports, ntegereje kugirana ibiganiro nabo. Mwazategereza indi kizavamo. Hari amakuru arimo kukujyana muri APR, ese koko abayobozi ba APR bigeze bakuvugira? Oya, na ekipe nimwe turavugana mu Rwanda. Na ekipe nimwe turavugana. Ibyo kujya i Burayi umwaka ushize wari urimo wabivuyemo cyangwa? Ubu ngubu ntabwo ndi kuri contact zabo, kuko nabahuje na manager wanjye niwe bari kuvugana, sinzi aho bigeze. Ntegereje kumva icyo manager ambwira, yari yambwiye ndangiza shampiyona, ubundi tuganireho nyuma y'amaca. Ubuyobozi bwa Rayon Sports ntabwo burakwegera? Oya, ntabwo turavugana. Baramutse bakwegera ariko mukaganira wajyamo? Ya, nta kibazo. Niki bisaba kugira ngo Ange akomeze? Nuko bakongera salary niko bagore crypto byacyo? Ibyo ngibyo numva bazavugana na manager, niwe ushinzwe kumenyera nabyita karyo, niwe mbihanze amaso, niwe ntegereje kugira ngo menye igisubizo. Bivuga yuko Antoine hashobora kugutwara, biravuga ko ushobora kujya mu Buhinde, haravugwa amakipe menshi ndetse no mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba, byaba ari ukuri hari contact yari iri serie? Kugeza kuri aka kanya abamvugisha bose baba bashaka kunjyana bagongwa na kontra yanjye, bakavuga ntabwo bashobora kugura kontra ibura igihe cy'ukwezi kumwe, so bategereje ko kontra irangira, kandi ndibaza ko kontra nirangira hariho hose wahajya, kuko iyo uri free ekipe ziba zishaka umukinnyi muri ibi bihe uri free. Antoine he koko mwamuvugana? Navuga ko we abirimo, ariko ntabwo aturi en contact cyane. Hari abandi ba manager babirimo.
by'umwihariko ino mbaga y'abakunzi ba Rayon Sports iri hano arabari hirya no hino mu gihugu bose bagukurikiranye gira ijambo babwiye barishimye birumvikana ariko nka kapiteni w'ikipe ya Rayon Sports gira icyo babwira cyo nababwira nuko twabanza kubashimira kwanza kuko batubaye hafi batubi inyuma batugenda inyuma muzuba ndetse no mumvura babana natwe cyo navuga nuko nabashimira kandi hari haracyarakaze aka kamere kararangiye agakurikiye nako igikombe cy'amahoro kandi ndibaza ko nabo nacyo tugikeneye bazakomeze bazi inyuma yacu ndibaza ko ibyishimo bashaka Rayon Sports zabibaha cyane cyose cy'amasiko arahantu mwaba mwarageze mwumve mucitse n'iki gikombe mukivuyeho haraho twageze koko aperi turusha amanota menshi ndetse namukuri turusha amanota menshi ariko twe ku bwacu twaricaye nk'abakinnyi dutangira kuvuga tuti ntabwo bishoboka ko twava muri championa muri fazal birashoboka ari hari amanota menshi yo muri fazal tu tuyakoreye dushobora gutwara igikombe niho twicaye tugarura ingufu tuzishyira hamwe aho zari ziyazacikiye hose turongera turazegeranya kugira ngo tubashe kuba twakwitwara neza muri fazal tu mugombe cy'amano nacyo ni gahunda cyangwa mugiye kubivaho kugeza kuri aka kanya nakubwiye ko ekipe ya Rayon Sports yicaye ikamenya hanyi tsinziva kugeza kuri aka kanya rero insinze tuzayikomeza kandi neza tugeza ku gikombe cy'amahoro. Congratulations, bonne chance. Thank you very much.